icyiza cyo gusubira Kigali. Ngiye gusubira Kigali, ndebe ko nakwisubiza agaciro abantu b'intanga bareka gukomeza kunyura. Oya, nshatse kukubwira ati nta musaza uryara. Ako ntukaganire nabi. Urumva? Ntukaganire nabi. Usibye ko ndi inyangamugayo, ntajya ngira ibintu byo gutukana abantu banze ndi inyangamugayo. Urumva utari ingegera? Emuka wo. Wuhuu! Umasha nuranze ubundi? Umasha suwe umasha na. Umasha suwe umasha na. Uri mbwa cyane pe. Umuntu w'umugabo akajya ku rugamba yitwaje isusa. Ibyatsi? Uri igicucu cyane rwose. Uri umupagasi wa ndahanga. Nawe. None se ibindi urimo gutunda ninde wabikubwiye ngo ubitunde? Njyewe. Uzabikoresha iki? Nzabigurisha. Nzabigurisha.
kose ubundi reka nkubaze ko ari aho uhera usuzugura umwenda ngo uze mushyashya ejo bundi utangira wicokamo ntara wambara none ko utari wawambaye kandi ukaje umaze kumenyera ubu rero reka nkubwire noneho icyo naguhigiraga nta n'ikindi sibyo ngiye kukubaza ikibazo iki kimwe kandi ndashaka kusubiza igisubizo kimwe numbaza bibiri mfite igisubizo kimwe ndakubwiye ngo ndakubaza kimwe nta cya kabiri inzu wambwigeze hehe inzu nakubwira ihehe iri hehe hehe yatubatse amapine ndakubaze inzu wambwiye ngo yatumye mpfa igeze hehe bazatwubakira napfuye ndetse ntabwo wavuze ngo njye narapfuye ngo kuva narapfuye ngo bagiye kutwubakira inzu nasuwanye umupfo muvuga kaje ntabwo ushaka amagambo guterana amagambo njye nawe sibyo ntabwo waba waranyishe ngo nundangiza ngo mvire mwawe inzu igeze hehe se wabyishe ubu ngaho abantu bose bazi ko iyo kuri muzika inzu rero ntabwo turayibona none se ubwo kugira ngo tubibone urashaka ko bizagenda gute nose ubundi inzu niyo yaba iri ku ushobora no gusanga aratobotse amapine ubwo yaje ute ngo yatobotse amapine noneho n'ingorofani cyangwa n'intuza cyane yuko ari nayo wabyishe ndabyishe gute abantu bose bazi ko iyo kuri muzima ubwo rero nyine ntayo waba kiduha ubwo nyine yaranje upfe njyewe mpfa hakunya gupfa amaso wereka nkubaze kandi usubize ni gute wambwira ngo mpfe nonese nimara gupfa bakayiduha izabimare iki uzayibamo da nzayibamo gute se nzakushyingura mu cyumba kimwe cy'iyo njye uzashyingura icyumba kimwe ako kaje reka nkubaze kandi usubize sibyo nimara gupfa ukanshingura mu cyumba kimwe nkeneye kubigendamo byose bizagenda bite bizagenda gupfa tuze warabaye umuzimu bizajya biba byoroshye uzajya uzengurukamo witonze ako kaje uburande bugasanga ndi umusazi urande bugasanga ndi ikigoryi uri byose ngende byose ngende byose ahubwo wowe ndareba ngasanga ari wowe wasaze ndareba ngasanga ari wowe wasaze narasaze nawe mfiteho nabikomokora ubikomora he kuri wowe kuri njye umfasha uzabaze mu muryango wacu nta muntu ugeze usaba urabona nagira ibitekerezo nk'ibyo wamushinze cyavugisha ukuri ngize ibitekerezo nk'ibyo naba ndi mu gihombo igihombo kekeye cy'uko nawe ngize ibitekerezo nk'ibyo urumva ibitekerezo byanjye nta hantu bikugejeje akumva wuzuye nimba ari muri iriya nzu tugiye kuyibamo turi abasazi abo ubwo ushatse kuvuga yuko noneho nimba turi abasazi uri umusazi mutonya nge nkaba umusazi ushaje niba uzafite ibisazi bikuru niba uzajya ayobora ubu nyine tuba dutuganye kato si umaze gusuzugura ishuri umunani ndavuze ngo ryama ahangaha kumbita ibinyafi n'inkoni kushirireho ndavuze ngo ryama ahangaha umuhanda ndavuze ngo ryama ryama hasi ahangaha aryama bitiri mbwa bitaramu urasize sha urasize ariko ndaba ndeba hurara sha ndaba ndeba hurara none se ibyo ngibyo mwashakaga cyane rwose abo dukorera akazi kora umuti pe ako nta kibazo reka tugende ahantu hiherereye tubirangize
ariko reka mbabwire ntihagira ikizababaho ntihazagira umbaza ubugingo bwanyu mbaye mbabwije ukuri ibikisi reka mbabwire uwa mbere wabigerageje yarayahuye uwa kabiri imodoka iramugonga uwa gatatu yarasaze uwa kane n'uwa gatanu ni mwebwe kandi ibizabaho ntabwo mbizi ntihazagira uzabyibaza reka kudutera ubwoba ngo tugende tugende reka kudutera ubwoba kabisa ariko ntihagira umuntu Риза! Скажи, давай! Ну, как это вы? Мама, Чинка! Tugende gahari ubwo tugize mu baturanye ntabwo badukurikira kuko tugize mu baturanye urakoze ko nababara sundi uri abantu bagushakira mba ntabwo mbizi bashaka kunyiba bashaka kunyica mbese simbizi ariko ngubu ndashyaka batadukurikira ako ubundi reka nkubaze bari abantu kwa kubonye bakikanga wabashobora bahuye n'intare yari ishonje nari kubazingiza nka bazingiza ubundi nkabajugunya uhene uhenije rero pite ariko nawe akajuguransetsa uzi ko wasa n'umuntu uvuye guta nyina urebye bisa nka byo kuko ibintu mvuyemo bisa nko guta mama n'ese undi wari abantu bakugendagaho bakubaza ikintu bari bakuzi oya nanjye ntabwo mbazi n'ubwa mbere mbabonye ahubwo reka tugende njye kuruka numva naniwe sibyo tugende iwanyu mwatetse yumva sha ahubwo tugende nzaguhemba ubwo unyigije bari abantu nta nazi sibyo nzaguhemba Tazazanira ubonye ko ngenje ndi mva nutazazanira ku cyaro
Oya, nesoye hari yuzaye kandi uvuye Kigali. Nange ninjye nzita mbaga siriye nawe nzaye nambara utuntu mutwawe gusa urumva ntacyoza nakimwe nzafite. Nzahita kuko nzagenda mitege shaka y'akazi kuko rumwe rumashana ziranye n'abantu benshi niyataka ndangira kuko hari amazu menshi n'imiturwa sinabura y'akazi bageze I Kigali. Ndashaka kujya I Kigali nange gatwika nkawe. Umva nkubwire rero basha njya kukugeza I Kigali kujya amaturu rago agushyire hasi. Agushyira hasi kujya amaturu nyine. Reka reka. Umva nkubwire. Mugira inama nk'umukobwa kucya mugira inama ngamugenzi wa Kigali ibaruwa yiraye Kigali baru tuza nkubwire Kigali ibaruwa yiraye ibaruwa yigeze murumva reka nyikubwire nuyirenga ukayigenda umva umukobwa wa Kigali n'uzaza ubimbwira byumbwiye ngo bya kurya amaturu bihuriye heyo no kujya Kigali ugasha urumva ikibuno cyakuza urumva rwose reka kizayenga iki kibuno cyawe do kiyenga reka ze baraje bakwataga Bako nyine urumvuye yego sha ubwo nubwa dorosa burimo kugusha wapi nange ndashaka kujya Kigali sawanje rekane igende nkugiye inama zanje cya Kigali simbizi usaba ibaru rekane igende usambira nuvayo yewe we rumasha nakujyana I Kigali nazo twagiye abastare twara nazanje cyangwa reka muyihore Kigali Zahambaze man, that is very interesting. From a dragon, while we are to catch you. Oh, yeah, you're so good. I'm not getting now. I'm not getting now. You know, Jenna could get my tour when you got us up. I'm your master, Jenna. Oh, yeah, you can go and get him for when I start to get him. Would you never see her now? Now I'm studying my company. Jenna Jen will never study man, that Jen will never study gun and rubber. Narinzi ko imbwa z'intanga ha zose baze kupesa bakazicira kuzimara none ziracacara cara uko zibona nduzi kubita se oya nago uri kampanye uko uyu uri kampanye uko burimba none ndo umupfu n'imbara icyo umupfu none ndo umupfu n'imbara icyo eze ni nwaru kino kanitsi ari weho umunyi wa mbere ugenda unya mu muhanda unya mu bisambure ahantu imyitozo y'uburyo zagucurika muri wese gatana nakure kuri namwe ndongera ngaruke ariko ndi buburire naso mfite amakuru ko yaje do umururaka kuri uriya rumashana kabisa uriya wiyana unyaramo pa kuzina umva nge ntago aricyo kinza nyana nje kwishyuza amafaranga yanjye ntayi kajuka bize ngo biranga no kutaje kuza no buka biranga cyangwa ngo mbe n'ibyo bifite birasa Turikiza cyo gusubira Kigali ngiye gusubira Kigali ndebe kuna kwisubiza agaciro abantu b'indanga bareka kukomeza kunyota Oya nchatse kukubwira ati na musaza ubyarundi Akuntu kaganire nabe urumva ukaganire nabe usibye ko ndi inyangamugayo ntajya ngira ibintu byo gutukana abantu banzi ndi inyangamugayo urumva utari ngegera Emuka wo Wuhu umashanuranze ubundi Maje suwe rumashana Baje suwiru mashana. Imbwa cyane pe. Umuntu w'umugabo akajya ku rugamba yitwaje isusa. Ibyatsi uri igicucu cyane rwose. Mereka sa. Mereka we.